Muraho neza, iyi channel yitwa Ndabakunda TV, ibagezaho ibintu binyuranye byibanda cyane ku kwiga solfège. Iri somo ni isomo rya gatatu, Ndabakunda Music, isomo rya gatatu niryo tugiye kwiga. Abantu bambwira ko solfège ikomeye bigoye kuyimenya, mukurikire iri somo, nunkurikira neza urahita ubona ibintu byose aho bituruka. Ngiye kubereka noneho agaciro k'amanota mbere na mbere. Mwitegereze hano, ndabibasobanura no mu Kinyarwanda. Ni ukuvuga ngo les figures et les valeurs des notes. Figure ni uburyo amanota agaragara, babyita amashusho y'amanota, noneho valeur ni agaciro kayo. Reka turebe no, oya, mbere yo kureba valeur reka tubanze turebe agaciro. Tubanze turebe nako les figures. Les figures ni amashusho y'amanota. Iyo bavuze ngo amashusho y'amanota, ni ukuvuga ngo uburyo inota rigaragara. Habamo uburyo burindwi amanota agaragaramo, muri kubureba. Uburyo bwa mbere ni ubu, ubwa kabiri ni ubu, ubwa gatatu ni ubu, ubwa kane, ubwa gatanu, ubwa gatandatu, ubwa karindwi. Ibi nibyo bita amashusho y'amanota cyangwa se les figures de notes. Uzakunda kubibona cyane cyane nko ku makopi y'indirimbo. Ni ukuvuga ngo rero izi figure de note cyangwa se aya mashusho y'amanota ni nkuko wavuga wenda ni uburyo nyine inota rigaragara. Sinzi ukuntu ndi bubisobanure, nk'ukuntu wenda wabona icupa ivide, icupa rya Fanta, ukaritandukanya n'iry'inzoga, ni urugero, n'irya Primus wenda, ni urugero. Ni nako uzabona iri nota ukaritandukanya n'iri. Urabona sasa, urabona se iri ngiri risa n'iri? Nicyo rero bivuze. Habamo rero uburyo burindwi. Ndagira ngo ibi bintu mubanze mubyumve neza. Nubona kopi y'indirimbo uzayibona, uzabona amanota yose uzabona azaba akubiye muri aya ngaya. Inota rero, uburyo bwa mbere inota rigaragaramo ni ubungubu bumeze nk'ikirizeru, babwita ronde cyangwa se ruziga. Uburyo bwa kabiri ni ubungubu, babwita blanche mu Gifaransa cyangwa se ruziga nkoni mu Kinyarwanda. Uburyo bwa gatatu ni ubungubu bwitwa noire, mu Kinyarwanda bayita gahiri cyangwa se gakoni. Uburyo bwa kane ni ubungubu bita croche, mu Kinyarwanda babwita shami. Ubwo ishami igaragara gutya, muri kuyibona. Uburyo bwa gatanu ni ubungubu bwitwa double croche cyangwa se shami nyabubiri mu Kinyarwanda, ni uku nguku igaragara. Uburyo bwa gatatu bwa gatandatu babwita triple croche cyangwa se ishami nyabutatu mu Kinyarwanda. Hanyuma hakaza ubungubu bwa karindwi ari nabwo bwa nyuma bita la quadruple croche. Quadruple croche ni ishami nyabune. Rero iyo tuvuze ngo les figures de note cyangwa se amashusho y'amanota, ni ibi bintu tuba tuvuze, ibi bishushanyo birindwi amanota agaragaramo. Ubu rero ngiye guhita mbereka ngo none binganya agaciro? Ntabwo bikanganya, birumvikana. Birutanwa bite? Nicyo tugiye kwiga mu byo bita noneho les valeurs de note. Yego, mwibuke turi ku isomo rivuga ngo les figures et les valeurs de note, amashusho n'agaciro by'amanota. Tumaze rero kubona amashusho amanota agaragaramo, ya yandi arindwi maze kubereka. Tugiye kureba noneho ibyo bita les valeurs. Ese binganya agaciro, birutana bite? Yego, noneho mwitegereze ibi ngibi nibyo ntitumaze kwiga, ariko noneho ni uburyo birutanwa. Murabyibuka nababwiye iyi ngiyi ko ari ronde, hakaza blanche, noire, croche, double croche, triple croche, ndetse n'iyi ngiyi ya nyuma y'iyo quadruple croche. Nta kintu gihindutse, n'ibya binini ni naberetse nyine. Icyo tugiye kureba ni uburyo birutanwa kugira ngo nubibona uzabashe kubitandukanya, ariko kandi nanone uzi nuko byitwa, kuko ugomba guhura na croche ukamenya ngo iyi ni croche mpuye nayo. Wahura na blanche ukamenya ngo iyi ni blanche, wahura na ronde ukamenya ngo iyi ni ronde. Hagasigara gusa ngo ese ndayitindaho bingana iki? Iyo tuvuze ngo les valeurs de note cyangwa se agaciro k'amanota, tuba tugiye kuvuga uburyo ugatindaho. Ni cyagiye iyo turi kuririmba indirimbo, hari igihe wumva hari aho bihuta n'aho babanguka. Baba bari kugendera ku gaciro k'ibi bintu n'aya mategeko baba bari gukurikiza. Ronde rero, cyangwa se ruziga mu Kinyarwanda, ibamo branche ebyiri. Ubwo ni ukuvuga ngo iyi branche ingana, izi branche iyo zibaye ebyiri zingana na ronde imwe. Ikabamo kandi noire enye. Noire enye kubera iki? Kubera ko noire ebyiri zingana na branche imwe. Bivuze ngo rero noire enye nizo zizangana n'iyi ngiyi ronde. Hazabamo kandi cloche umunani muri ya ronde imwe, habemo double cloche 16 muri ya ronde imwe, habemo triple cloche 32 muri ya ronde imwe, habemo kandi quadruple cloche 64 muri ya ronde imwe. Ibi bintu mubikurikire neza, niryo zingiro ry'umuziki. Ntabwo ushobora kumenya umuziki utazi uburyo amanota agaragara, ngo umenye ngo mpuye na double cloche, ngo umenye ngo mpuye n'inoti iri n'iri. Ikindi kandi, ntabwo wamenya umuziki utazi ngo ese ndahatinda bingana iki ugendanye n'iryo nota mpuye naryo. Niyo mpamvu iri somo nifuza ko murimenya. Mu kanya ndaje mbereke uburyo ashyirwa muri ya porte twize aya manota, noneho ukayaririmba utinze cyangwa ubangutse bitewe n'inota uhuye naryo. Okay, noneho tugiye kuri iyi ngiyi branche. Branche rero sasa ibamo noire ebyiri, ikabamo cloche enye, ikabamo double cloche umunani, triple cloche 16 na quadruple cloche 32. Tukagera kuri noire. Noire yo ibamo cloche ebyiri, ikabamo double cloche enye, ikabamo triple cloche umunani na quadruple cloche 16. Tugere none kuri cloche: ibamo utudouble cloche tubiri, ikabamo udutriple cloche tune n'uduquadruple cloche umunani. Noneho double cloche ubwayo ibamo triple cloche ebyiri, ikabamo kandi na quadruple cloche enye. Noneho triple cloche yo ibamo quadruple cloche ebyiri. Reka noneho tushake uburyo tubiririmba biri muri porte, tubyandike muri porte, nibwo urahita ubibona byihuse. Okay, twakomeje. Nababwiye yuko iyi ngiyi mbere na mbere iki kitaburo bacyita porte, cyangwa se mu Kinyarwanda muhondwanota. Gishinzwe iki? Nicyo cyandikwamo amanota. Kiba kimeze gite? Nababwiye ubundi définition ya porte, nababwiye yuko, cyangwa se ibisobanuro bya porte, nababwiye ko ni itsinda ry'imirongo itanu itambitse iteganye kandi intera iri hagati yayo ingana. Itsinda ry'imirongo itanu itambitse iteganye kandi intera iri hagati yayo ingana, niyo iyo ngiyo niyo porte. Mbabwira ko uru nguru ni urufunguzo rwa sol rwerekana amanota. Urufunguzo ubundi muri rusange, uretse n'uru rwa sol, urufunguzo rwo ruba rushinzwe iki? Ni ikimenyetso gishyirwa muri ya muhundwanota cyangwa muri ya porte, noneho kikaza icyo kimenyetso aho gifungurirwa, inota riri kuri uwo murongo icyo kimenyetso gifungurirwaho rigafata izina ry'urwo rufunguzo. Niyo mpamvu iri nota ryitwa sol. Iri ngiri niyo mpamvu ari sol. Sol kubera iki? Kubera ko riri ku murongo uru rufunguzo rufungurirwaho rwa sol. Ubwo mwumvise urufunguzo rumara iki, mwongera kandi mwumva porte yo imara iki. Porte niyo yandikwamo amanota, kandi porte ni itsinda ry'imirongo itanu itambitse iteganye kandi intera iri hagati yayo ingana. Ushobora guhita umbaza uti: "Ese kuki utari kuvuga ko harimo n'imanutse, iyi ngiyi ihagaze?" Iyi ngiyi ntago iza, ntago ivugwa. Kubera iki? Iyi ngiyi imanuka ishyirwamo gusa iyo mesure irangiye. Ibya mesure ndaje mbibereke nabyo. Ni ukuvuga ngo niba iyi branche twabivuganye, iyi ngiyi bayita branche, murabizi. Kwanza reka tubanze turebe uburyo yandikwamo amanota muri porte, hanyuma nze mbasobanurire ibindi. Iri nota rya mbere hano riri ni do. Ni do kubera iki? Kubera ko iyi ngiyi ari sol. Iyi ni sol kubera iki? Kubera ko umurongo uru rufunguzo rwa sol rufungurirwaho ari uyu nguyu. Iri nota, amanota yose yaba ari kuri uyu murongo, yose yaba ariho, abaye ariho yakwitwa sol. Ubwo rero niba impamvu twavuze ko iyi ngiyi ari do, ni uko twamanutse ngo so, fa, mi, re, do, duhita tumenya ko iyi ngiyi ari do. Aka karongo gaciyemo ni akaba kwerekana ko hano hasi hari indi mirongo itagaragara, kuko porte ntago nubwo ari 50 gusa, iyo irangiye hajyaho indi 5, yarangira hakajyaho indi gutyo, no munsi aha ngaha haba harimo indi. Ubu uyu nguyu ni umwe muri iyo ngiyo yindi itagaragara, uduha ikimenyetso cyerekana ko iyi ngiyi ari do. Okay, ndumva biri kumvikana. Umuntu ufite ikibazo aze kumbaza. Okay, ariko reka nze duhere hano hari noir noneho, kuko noir nibyo byoroshye kubyumva. Mu gipimo cya 2/4, ubwo ni ukuvuga ngo iyi 2/4 isobanuye igipimo ibi bintu birimo. Iyo ari ibindi, iyo niba ari 3/4 wabyandika aha ngaha, ariko hano turi muri 2/4. 2/4 kubera iki? Kubera yuko igipimo cya 2/4 ubundi kimanuka ngo ta, kikanazamuka ngo ta. Kanze mbibereke. Iyo ugiye gutera igipimo cya 2/4, urabanza ukamanuka, nyuma ukazamuka. Iyo umanutse ubwo uba umanuye noir, wazamuka ukaba uzamuye indi noir. Niyo mpamvu igipimo cya 2/4 kigenda ngo ta, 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 ni uko nguko. Ubwo ni ukuvuga ngo rero nitujya kuririmba aha ngaha turajya tumanuka ngo do, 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 re, re, mi, mi, fa, fa, so, so, ra, ra, si, si, do. Sibyo? Kubera iki se? Kubera kuko turi kugenda tumanuka tukanazamuka tukabona kwimuka. Ubwo muhise mwumva akamaro k'uno murongo umanutse. Noneho sasa ubwo niho tugezeho, ni nirengeje kubabwira, nabwiye ko ndibuze kubabwira. Iyo bayita insozagipimo mu Kinyarwanda cyangwa se barre de mesure. Iyo igipimo ukivuze cyawe cya 2/4 kikarangira, uhita umanura uyu murongo. Wavuga ikindi cyarangira nabwo uhita umanura iki? Uyu murongo. Niyo mpamvu hano ho harimo blanche, inota navuga ngo rimwe, tugahita tumanura umurongo, nuko n'ubundi ibi ngibi byuzuye igipimo. Ibi birimo hano bingana n'ibi birimo hano, kubera ko hano turi buvuga ngo do, re, mi, fa, so, ra, si, do. Uri kumva ko biratandukanye. Hano twavuga ngo do, mu gihe hano twavuga ngo do, do, kubera ko do ebyiri ziri muri izi zingana na blanche imwe muri 2/4, kandi iyo tumanuye aba ari noir imwe, twazamura akaba ari indi noir. Muri 2/4 ho ubu tumanuye noir tukazamura indi noir, kuko zibumbiye muri blanche imwe. Nizere ko ibintu byumvikanye, mwumvise agaciro. Iyo tubabwiye ngo noir ngo ebyiri ngo zingana na blanche imwe, mwumvise icyo biba bivuze. Reka nze tubivuge no ku makoroshi, nibwo muhita mubyumva neza. Kuri croche ubwo ni ukuvuga ngo turamanura izi croche ebyiri, twongere tuzamure izindi ebyiri, kuko croche ebyiri zingana na noir imwe, kandi iyo tumanuye aba ari noir tumanuye. Do. Yego, ubwo tujyamo ngo do, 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 re, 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 mi, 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 fa, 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 so, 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 ra, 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 si, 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 do. Ubwo ngira ngo noneho bya bintu twize mu kanya wenda mumeze nk'aho biri kubacanga, mwatangiye kumva impamvu yabyo. Iyo bavuze ngo croche enye zingana na blanche imwe, ni ikiba bavuze. Hano twavuze ngo do, ariko hano twavuze ngo do, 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 do. Enye turiyeranje ziva muri. Branche imwe. Ni uko nguko no kuririmba rero, wumva abantu batinze ku ndirimbo, hamwe bagatinda ku magambo, ahandi bakayabangukaho, biba biterwa n'amanota bahuye nayo ayo ariyo. Nizere ko ibi bintu noneho mubyumvise. Ikindi wenda nibagiwe, ngiye kugenda ntababwiye, ni tuno turongo. Impamvu hano hari tubiri, hano hakaba kamwe, ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo iyo urimo kuririmba indirimbo kuri kopi, ukagera ahantu hari utu turongo tubiri bamanuyeho akandi hano, biba bivuze yuko iyo imyitozo cyangwa se iyo ndirimbo igarukiye aho ngaho. Ariko iyo usanze hano hari kamwe, biba bivuze ko iyo ndirimbo igikomeje. Hano nicyo bivuze. Wabonye ko twageze aha ngaha, tugahita dukomereza aha ngaha, tugasoreza hano kare. Aka ngaka rero nako ni ingenzi cyane, kaba gakenewe kuri kopi. Nizere ko rero niba isomo warikurikiye waryumvise neza cyane. Twize uburyo amanota agaragaramo, ni uburyo burindwi babwita les figures de note cyangwa se amashusho y'amanota. Twiga kandi agaciro kabyo, icyo bita les valeurs de note, ni uburyo nabwo amanota arutanwa. Noneho rero nuhura nabyo ugiye kubiririmba, ubwo uzajya uririmba ugendeye ku manota uhasanze. Niba usanze hano hari branche, uzavuga uti do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Nushaka ubivuga unasubira inyuma: do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Izo zizaba ari branche. Nuhura na noire, uvuga uti do, do, re, re, mi, mi, fa, fa, so, so, la, la, si, si, do. Nushaka kubivuga nabyo usubira inyuma: do, si, si, la, la, so, so, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do. Nugera ku ma double croche, nako kuri croche, nabwo ubivuge do, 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 re, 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 mi, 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 fa, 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 so, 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 la, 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 si, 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 do. Nushaka nabyo bivuga usubira inyuma: do, si, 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 la, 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 so, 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 fa, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 do. Okay, noneho nugera ku ma double croche, ubwo wumvise icyo uzakora. Ndizera ko nubwo double croche tutayize, uhise wumva uko uzabigenza, uko uzahatinda. Tuzabyiga ariko nta kibazo mu yandi masomo akurikiyeho. Na hano nubwo twahise twibanda kuri branche, wibuka ko twasimbutse iyo bita ronde, cya kindi kimeze nk'ikirayi, cyo kibamo ntuza ebyiri, branche ebyiri. Ubwo twari kwaririmba ngo iki? Iyo tuyihasanga twari kuhatinda inshuro enye nazo. Wenda nzabashakira umwitozo ubukurikiyeho urimo guhera kuri ronde, mugende mwumva ese ronde twayitinda bingana iki. Branche murabibonye ko tuyitindaho, noire murabibonye ko tuyitindaho, croche murabibonye ko tubitindaho. Reka nze isomo ry'uyu munsi turisubikira ahangaha. Nashaka kubabwira icyo bita les valeurs et les figures et les valeurs de note, cyangwa se amashusho n'agaciro by'amanota. Ciao ciao, naho ubutaha. Niba isomo ryagushimishije, kanda subscribe ujye ubona n'andi masomo tuzajya tubagezaho. Imana ibahe umugisha.